Je vais te dire que tu as dit iri tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit video tu as dit que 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 tu as nago nashyiramo imiyaga ntabanje kureba abantu bacu bakurikirana amajwi y'abahanzi babo abastar bacu ubundi ibyo bintu murabikurikirana cyangwa mu muri kutubeshya benshi ukunda indirimbo ariko ugasanga umuntu ashaka kukuririmbira umukunda ntumumenye akagusuza ntumumenye ukavuga ngo ariko igikezwe n'irya nduwe ninde ko numva ntamuzi ngiye icyo ngiki icyo kintu nzagike muziki kuzajya avuga mukamumbwira mutaramureba so kuri kamera ye ntago muri buze kumubona ntago mumubona ariyegereza mikro gusa hanyuma ntagaririmba kugira mutamumenya nta nubwo avuga izina rye kugira ngo mutamumenya ahubwo arabasuhuza cyo zijwi rye mukunda kuryitiranya n'andi majwi y'abandi bantu uyu munsi rero niba none uhari ntago nzuhari arabasuhuza mu kajambo gatoya kabisa kugira ngo mumwumve gusa then ndahita nashyira telefone zanyu mumbwire ngo uri kumwe n'uyu muntu muri studio Je suis là. Je suis là. Naline Gahongayire. Asante sana, reka turebe. Reka twumbe undi muntu ku murongo wa telefone. Then njyewe ndakwitaba nicyo kintu ndi buze gukora. Urambwira nawe wumvise se nawe Aline, Aline Gahongayire cyangwa se we hari ukundi kuntu wabyumvise. Ndakwakeneye ku murongo wa telefone chap chap. Kandi ndaga no kumusuzuma. Ndumva nakakira nk'iyanyuma. Ten hello. Hello. Wi alo makuru. Nesta. Ego, turi kumwe na ndese hano aka kanya muri studio wumvise ari ijwi ryande? Butera Knowless. Butera Knowless. Reka tuze kureba koko niba ari we wa mbere yavuze ngo ni Aline Gahongayire. Uwa kabiri atubwiye ko turi kumwe na Butera Knowless. Ariko undi kukintu vara wakobwa gusa bari rwamagana. Kandi ubundi yo dufite umukobwa hano abagabo bameze nabi. Uyu munsi rero abakobwa babaye inkwakuzi hano niko bimeze bite mama Butera Knowless karame amakuru amakuru ni meza umeze neza meze neza kabisa ko mbona abaye gato gato atwa kuko nambaye ibintu binini binini oya ahantu hose ntago ujye usaza Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Nabonye bari banditse message ama comments menshi ubwo ndaza kugerageza
nsome zimwe nzikubwire niba ari bibazo bakoresha ubwo uraza gusubiza. Ntago yaje byihariye byo kuvuga ngo turi imbere ntago yari live performance ahubwo ni ukugira ngo tuganirize minota ihagije then mbe bakubonye. Okay. Ni amahoro si ubundi? Ni amahoro ibintu nta kibazo ariko ndi mideni sinzi niba murumva mfite isoni uyu munsi we uri kumva mfite isoni mo gake Ariko nta yindi nzi hari ndi ubugeze ukora n'undi munyarwanda kazira eh hari indirimbo nakoze kera na Young Grace na Pasi nyine na Sandra Mirage ego na Basini bizaki nko muri za 2010 gutyo 11 wenda yego ni kera ariko byarabaye muri iyi minsi dufite abandi bahanzi bashya benshi ari nabo ushobora kuburira akavuga ati bano bana hari ikindi kintu nanone bazashiraho mu muziki banza nawe ujye wicara ukumva umeze neza iyo ni ikibuga kirimo n'abandi bana bashya bari kuza bameze neza byanze bikunze nishimira iterambere ry'abandi kandi nishimira no kubona hari igihe kinini cyabaye hari gutinya cyane ku bakobwa bigoye ko umukobwa aza mu muziki nuje ntamare kabiri bigahita bigenda ariko ubu ngubu ugenda ubona yuko hari abana benshi b'abakobwa bari gushyiramo imbaraga bari kugerageza gutera intambwe bajya imbere you know bitandukanya atuka nko mu bihe byashize yego ahubwo reka tuvuge wenda ntago ari bose tuzi nanjye ntago mbazi bose nubwo na kawe ndi kumwe nabo bose igihe gitandukanye kenshi ariko ntago mbazi bose gusa arabunze uko biri kose nawe harabuzi mubuzi impano wa appreciate ngavuga ati nge mvuze ngo ngiye gukora label wenda y'abantu nka babiri umuhungu umwe n'umukobwa umwe umukobwa wakuza mu mutwe mbere mu bakizamu kubona wa appreciating impano yo kuvuga ati nyamara ino mpano arangiye izagera ni nde waye tufata mu bantu nta ngiye kuvuga izina nshobora guca intege ubundi ntavuze wenda akumva yuko adakora kuko namuvuze ariko nzi neza yuko hari impano nyinshi zifite akazi ejo hazaza heza ndamuzi akora neza hari abo nshobora kuba nzi cyangwa tuziranye ariko hari n'abandi nzi kubwa indirimbo zabo ariko tutarabonana ntazi gutya duhuye vizavi ariko rero hari abantu benshi cyane b'abakobwa abahanzikazi bari kuzamuka abari gushyiramo imbaraga ubona yuko nyine hari icyizere gihari ni sawa ndumva usubije nk'umubyeyi cyane nsubije nk'umuntu wifuza iterambere rya buri mwana wese rya buri mukobwa wese kubera yuko ntago natoranya kanaka mfite gahunda yuko nibura mu gihe cya vuba hari umukobwa nafasha cyangwa se abakobwa rero ubu none ntabwo nahita mvuga ngo kanaka cyangwa kanaka kuko bose barashoboye kandi bose bari inzozi zabo ni zimwe ni ukugera kure hashoboka bose rero byanangora ubashyize imbere hariya ngo ni mpite mu umwe byaba bigoye kuko nzi ko bose barakora bari mu nzira nziza none se wowe utangira umuziki kugeza aka kanya
nubu sobora kuba reka wenda inzozi zaka kanya wose akwishura kuvuga ati ngiye mu myaka 5 ndashaka Knowless meze gutya zitandukanye na Knowless ukora komeza ukiza wenda ufite indirimbo komeza hari inzozi zari ufite zishobora kuba n'izo uri ku living ubu ngubu urumva aka kanya nabwo ufite izindi inzozi none tuvuge muri rusange nko kwijana inzozi zawe cyangwa se vision yawe ukuntu wayi planningaga umaze kugera kuri kangahe Hari unushobora kuba wenda mbona akabona hari aho ngeze nibyo koko hari aho navuye kure cyane hari hagoye byari bigoye cyane muri kirya byari binagoye kurusha ubu ngubu ubona ko ibintu byose biyi ntago bigoye cyane kirage rero kibuga cyari gikomeye cyane kinafunze so hari aho navuye ariko haraho ntaragera nifuza kugera ndacyafite nange urugendo rurerure ngomba kugenda ariko nanone aho navuye naho ndu ngubu ntago ari habi harashimishije umaze nko gukoresha kangahe kwijana mu byo ugomba gukoresha nkayeneje umaze gukoresha tuvuge ngo ukuntu aho nifuza kugera kugeza aka kanya ndabona amaze gukoresha 1% cyangwa se at least 50 kugeza kangeze kuri 60 ndacyabura 49 nayo ni ndende uba uri nko kuri kangahe ku giti cyawe iyo wiba yubaza ukavuga ngo nakagombye kuba ndahangeze kuri ibi antuka byo nifu ibyo ntago sinibaza yuko nshobora gushyira ku ijanisha wenda nka pfobya ibyo ngezemo kandi mu byukuri aho ngeze ntago hari horoshye cyangwa ntago horoshye ariko aho nshaka kujya niho kure kurushaho navuye Ubyane bitoroshye ntago byoroshye ntago byoroshye kabisa kuko uri nge navuga ko ari wowe mu top female artist dufite hano mu Rwanda urumva rero niba hano sigaje ariho kure ntiyakabwo yaheta yumva ndaje ko nimukigire nukifate ngo uhite bijyana nyana Knowless nta mwana ukuranga yahita yuzira ingobyi kandi niba wumve ko niba utarajyana n'aho ariho ukumva gifite birebi wowe ko ari byawe ibi ngibi ntibiguca intege ahubwo nawe bigutere ko haje ikindi Knowless hari ukuntu umuntu yibrandinga umuhanzi akibrandinga izina rye akaribrandinga ibikorwa bye ni gute umuhanzi ubundi aba akwiye kubrandinga igihangano cye ubwo we ni nka we gicuruzwa nka Knowless niyo brand ni gute umuhanzi yakibrandinze ubundi akishyira ku isoko bitandukanye no kuba yavuga ngo ngenshize ibihangano byanjye hanze gusa so ni gute uburya ukuntu wigaragaje bwa mbere niko ngira ngo abantu bagutwara ishusho ujemo niba uje wenda uri umuntu umeze ute se ntago mbizi niba uje wenda wambara sinzi ikuntu runaka hari imaje usiga mu bantu abantu bazahora bagufitemo niba uje usokoza gutya byanze bikunze uba ugiye ku branding izina ryawe muri ubwo buryo so buri muntu agira donc brand y'umuntu icyo uburyo wiyerekanye bwa mbere niyo brand ubutanze cyangwa niyo brand ubu creatinze nyuma wenda ushobora guhinduka bitewe ariko akenshi uko utangiye ubu urugendo rwawe rwo hasi uko rutangiye nibwo bwerekana uwo uriwe bivuze ngo aho hantu nko gutangirira haragoye cyane ibintu byinshi bipfira mu gutangira umwana apfira mu iteruro you know noneho ndagira ngo wenda ngiyewe kugira ngo umwanya wanjye ube mutoya then njye ku bitekerezo by'abantu hari uburambe bw'abahanzi n'imihangano byabo hari ukuntu usanga hari abahanzi mwatangiranye aka kanya batagihari n'ibihangano byabo ukabona kimaze nk'icyumweru umuntu ahise yumva yirambiwe sinzi ikintu cyari kiburamo wenda ugasanga umuntu ashobora nko kwiyumva icyumweru gusa cyangwa umunsi umwe igisohoka bigahita birangirira aho ngaho ni iki twagakoze kugira ngo uburambe nk'umuhanzi professionally abe yamara igihe kinini ari n'ibihangano bye bimara igihe kinini atari ntibiteshwa agaciro ngo bize bimara umunsi umwe wenda ikintu cya mbere ni ukuba indwanyi tu nta kindi kuko ntago indirimbo zose umuntu akoze ariko zikundwa cyangwa zigera ku rugero rumwe
ariko nanone ntago ariko zose zijya hasi cyangwa ngo zose zijye hejuru hari indirimbiza ikagera ku rwego bitewe n'iki hari n'iyindi wenda ijya munsi ariko nayo ikamenyekana so burya buri muntu aba afite uko yapanze ibintu bye uko aplaninga gahunda ze n'icyo ashaka anyways kuko burya twese ntago dushaka ibintu bimwe hari umuntu ushobora gukora indirimbo imwe yamenyekana na hafashe cyangwa nageze next time uko yashyize imbaraga muri ya indi ya mbere yatumye yagira ahantu agera ntaba ari kabigenza kumva yuko maybe birikora birijyana ugasanga hari akantu agabanuyeho yagabanuraho rero nyandi wenda bigera ahantu ugasanga umuntu wenda ntahari cyangwa se ntago ibikorwa bye biri kugenda neza you know So reka tugabanye ibibazo birimo ubwenge bwinshi nahugiye uzanundi zadusura kenshi ibingibi tubibaza kugira ngo abahanzi badukurikire bagire icyo bakuramo ibyo by'uburambe uri umuhanzi urambye so nabo babigira icyo bakuramo aho ni ukubabariza turaza kugira no ku gice cy'abakunzi b'umuziki bacu minota mike yadusigaje ariko mbere y'ibyo byose reka tubanze tujye hano hari utubazo navuga ngo ni utubazo dusaba gutekereza turajya tugwa amasegonda runaka urumva ubitekerezo then udusubize ikibazo cya mbere njyewe kano gatebe ntabwo nari mbimenyereye agatebe gahora kari ku mubingo wanazunguruka nkanjye gutya kabisa kuko njyewe mfite imijyi mfite amazu mfite imisozi mfite n'ibiti mfite amazi n'amafi ndiki ngo mfite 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 imijyi mfite amazu mfite imisozi amafi amazi uri kumva ibyo bintu byose ndabifite noneho mfite n'ibiti muri make ibyo ndi gusobanura byose ndabifite ubwo ndiki uri isi kabisa ndiki uri isi na yesu uri iki kweri nanjye tubwirisha urisanzure kabisa icyo ni gisubizo cy'icyo kibazo nyine ni oke usubiza ubwo ntabwo ndi kureba ntabwo ngira ikibazo cy'amaso nta n'ubwo mba ndi kureba noneho nsomera ni kabisa nashishoza cyane icyo ni ikibazo cya mbere ntabwo nzi niba ndimo ngusubiza ako kanya nkubwire igisubizo cyangwa nyuma byose kubona amanota mbere kandi nanone tujye twibuka ko wamuganye igisubizo ntabwo gishobora kuba kimwe ngiye mfite gishobora kuba gitanga ushobora kuba icyo umpaye ari cyo ahubwo ngiye ntari nkizi ariko mbere y'uko njya no ku kindi hano ndagira ngo ubanze umbwire hari ikibazo nanjye furaya igeze kumbaza numva ntabwo bivuyemo neza yarambwiye ngo njye mfite ubumuga bwo kutavuga ntabwo njye mvuga wowe ufite ubumuga bwo kutabona hano umuriro uragiye nakubwira gute ko umuriro ugiye ntabwo mvuga wowe ntubona wankora hanyuma maze hariya ngo ufite ubumuga bwo kutumva njye ntabwo mvuga wowe ntubona none umuriro uragiye nshobora kubikubwira ntabwo mvuga wowe ntabwo ubona oya njye ntabwo mvuga wowe ntubona nshobora kukubwira ko umuriro ugiye hano turi nabikubwira gute nabigenza gute kugira ngo ubimenye njye bwari buriya buryo nakoresha wakoresha buriya buryo kuko yaranje nka gukora upfa kumenye ko hari impinduka wamara ukambwira ngo iki se ko hari impinduka tu nafatiye hari ikintu gihindutse hari akantu bitwaza iyo bafite ikibazo cyo kutabona kamukubita se oya nakujyana ku rumuri ukajyana ku rumuri ugakora kandi umuriro wagiye hanze haba habona burya ukamusora ukamujyana hanze ukaba wicaye oke turakomeje icyo ni ibibazo bimaze kuba biri noneho njye mfite ndavuga nta munwa ndumva nta matwi muri make mvuga nta munwa nkumva nta matwi nta gihimba mfite ariko mbaho nyine
iyo umuyaga uhushye mbaho kuse si inyoni n'inyoni ibintu biguruka byose burase kankantu kaba kageze niko munwa ni umuntu burigira n'amatwi urumva ku nyoni hari amatwi yego igira nakameze nk'aya ariko inyoni igira amatwi igira n'umuntu imeze nk'inkoko so ivundi yindi ngo iravuga nta munwa ndavuga nta munwa nkumva nta matwi nta n'igihimba mfite nako kantu kongeremo nta n'igihimba mfite ariko iyo umuyaga uhushye mba ndiho mbaho kubera umuyaga uhushye okay next next ikindi kintu ndibuze kukubaza ahangaha rero kiraza kuba gishingiye ku kibazo twabaza reka dusse nk'abashyiramo umubare ho gatoya n'umubare mutoya ntago bigoye sibyo niba abagabo kirakomeye cyane dufite amapera atandatu hano njye nkuyemo amapera ane ndayatwaye ubwo mfite amapera angahe musubize ibyo bibazo kabisa hano aya mapera atandatu nkuyemo ane ndayajyanye ubu mfite angahe wowe ukuyemo ane ndayatwaye ubwo mfite amapera angahe uwakuyemo ane wayajyanye andi abiri arasigaye byaterwa niba uri nyir'amapera n'ubundi urasigara nayo gatandatu niba utari nyirayo uri umuguzi ubwo uratwara ne tu icyo ngicyo nicyoreka abe aricyo duheraho wenda dusubiza ikibazo nyuma y'iki ngiki wirukanse ugaca ku muntu wa kabiri muri mu marushanwa wawe wa kangahe mwirukanse turi mu marushanwa yo kwiruka turi muri competition njye ndirukanse ngo uciyeho uri uwa kabiri nahita mba uwa kangahe na wa kabiri so byari basa nakubazaga mbere reka tujye ku bisubizo byabyo isi saa sita icyo uvuga ko ngenda isi sanzwe urabona uzarebe kuri map haba hariho ibintu byose haba hariho imijyi hariho amazi amafi ibiti imisozi ibintu byose muri make ngiye igisubizo cyanjye cyaba ari nk'ikarita n'isanzure wane ibyo bya map se gute n'isanzure yabayo n'isanzure ngende isi isi nayo yabayo numva nayo yabayo noneho i speak without a mouth nta munwa nta matwi nkanumva nta n'amatwi nta n'igihimba mfite ariko iyo umuyaga uhushye ushobora kunyumva ibyo byose bibaho kubera ko umuyaga uhushye iyo yaba ari nyiramubande ese nyiramubande irumva iravuga oya ivuga ite yumva ite nyiramubande tuvuge ngenda avuze wowe uzahita unanyumva iyo nyiramubande rero isubiramo uko yumvisha uko ntabwo umenyana ivugiye isubiramo ibyo uvuze wowe iba yakumvise ibyo ibivuze inumvise kandi ntabwo wayumva nta muyaga uhari ko niyo iryo jwi rizira mu muyaga ntabwo mbaye kumveka kubera yuko uri mu nzu itarimo ibi iyo hatarimo ikintu ukavuga umwuka uba wagize umwuka uba wagabanyutse iyo harimo esipasi haba harimo umwuka uhagije uriyumva byose birakorana nta yindi choice nyine mfite ni ukwemera hari ikindi nakubajijera ndumva ni icy'amapera icy'amapera wagikoze icy'amapera cyari cyo ndenge mbere yuko dusezera n'abantu ndabona natwe ikiganiro kirangiye ndumva nagira ndumva naca muri mesaje hano hari izo ndi kubona ati njya ndiri imbere n'inkure kukagenda ariko iminota yagiye undi ati bibaye ngombwa ko ajya kuri island ngo natubwire ibintu bitatu yajyana ngo ubu nonaha ahuye na Safi Madiba natubwire ijambo rimwe yamubwira ati nanone ngo umubyeyi wawe nawe yitwaga Butera ngo kabiri iyo urukundo rwawe na Clement rudakunda ngo ube rudakunda ngo kandi mwarakundanye wari kumva ngo umeze ute urumva okay
Nkomeze cyangwa tubaze tugire ibyo ngibyo. Okay, icyambere, icyambere cyari kihera. Ati mwandirimbire ni nkuri kukagenda aho nta mwanya turi buze kubona turabigerageza kubigira vuba ati ibintu bitatu wajyana kuri Island. Or Clément Bibiliya. Clément na Bibiliya. Or. Or. Or Clément na Bibiliya. Ijambo ngo ari ahantu ho guhera yariko. Niba ari ahantu ho kweraya. Then ngo uhuye na Safi Madiba ngo ijambo rimwe wamubwira. Namusuza uraho neza kuko ntago muherutse. Ngo umubyeyi wawe yitwaga Butera. Yego. Ngo si udakundana na Clément byari ngo wari kumva bimeze gute ngo ngiyo bitaza gucamo ko mubana ngo byari kugenda gute. Icyo kibazo kubera yuko urumva nyine byabaye ntabwo nzi iyo bitaba uko byari kumera ariko antukana sinzi igisubizo natanga kuko bitabaye. Ati Knowless ni iki cyakugoye itangira umuziki? Gukora video, kujya imbere ya kamera, nagiye gusoni nyinshi cyane no kubasha kuvuga nkamara nk'iminota 5 cyangwa 10 gutya turi kuganira. Bon, ati njyewe ngo nta kibazo mufite ngo kandi indirimbo ze zose ndazikunda gusa ndamwemera sana ikirehe turabakurikiye ni byiza. Nimfashije Ildefonse nambwira uko umwana we yitwa indirimbo ye nkunda n'inyigisha umwana we yamuvuze ni O. Ishimwe Or Butera. Ishimwe Or Butera, amazina ya papa n'aya mama ni iryo. Then ngo hani nkuye umurenge wa Mbazi turamwemera, natubwira umuhanzi yemera mu Rwanda no hanze. Mu Rwanda bose ndabemera, ndabakunda, ndabashyigikira. Hanyuma hanze naho hanze hehe rero. Hanze y'u Rwanda. Nabonye ibintu kuri njye bigenda bisimburana. Bijibihe kabisa. Ubu ngubu nkunda Bruno Mars kandi ubundi brand yari w'ibihe byose. Ntabwo ari we nari niteze, sinzi impamvu. Beyonce. Bruno Mars. No, Bruno Mars mu iminsi ari kunzenguruka mu mutwe cyane. So navuga ko ari we ndi gukunda ariko atari we, hari brandi, hakaba Beyonce, Rihanna, hanyuma muri Afurika hari uwitwa Timi Dakolo wo mu Nigeria, hanyuma na Natio Savage. So njyewe nduba twasohereza kuko n'iminota yagiye. Ufite ukuntu utuntu tuba tugenda neza ku buryo wajisha umuntu iminota ikadushirana. Reka njye ngushimire ku giti cyane. Nanjye ndabashimiye kuri uyu mwanya ndetse na DJ Fla. Kabisa nawe ntajya ava wari isura ni yayindi kabisa. Baby face kabisa. Yumva ubwira ngo ndashaje abandi babona ndi baby face. Wewe kubera duhorana ntabwo yabibona. Njyewe nzi ko ukuze vuba, niba ari kuva kera ungana gutya niba kuva wakuze ngo kuramo ingofero barebe. Ni Bertrubindi. Kandi duhora tu. Reka dushimire Knowless namwe mbashimire mwese twabonye kuva mu isaha ya mbere kugeza aka kanya na henshi mpaka ku wa gatanu. Imana ibarinde na Imana ikurinde Knowless. Imana ibarinde cyane.